Nkuranga wakomeje kuba yaca mu kababaro gakabije cyane. Isabella noneho buri kimwe cyose yaharaniye cyabaye umuyongo. Ubu ngubu tuvugana, Isabella yamaze kuba yakanirwa urumukwiriye. Noneho Isabella situation yamaze kuba yajyamo yabaye mbi cyane. Ubu ngubu tuvugana yamaze kuba yajya muri gereza, arafungwa. Ese si yari abikwiriye? Bino byose aratekereza atari Isabella wabyiteye kuba yajya muri gereza? Ubu ngubu tuvugana Vumilia nawe arahetse nk'abandi babyeyi bose. Ubu ngubu tuvugana Vumilia nawe afite ibyishimo nk'abandi babyeyi bose. Ese si byiza kuba Vumilia noneho yarasubijwe? Kuba Vumilia agahinda kose Isabella yagiye amucishamo umunsi ku munsi, agahinda kose Isabella yagiye amunyuzamo umunsi ku munsi, kuba yaragakize, si ibintu bishimishije? Yo Vumilia noneho ubu ngubu tuvugana ibyishimo afite ndetse n'uburyo yarakumbuyemo umwana we, Vumilia noneho byose byose yamaze kuba byashira. Guys, nkwaye ikaze. Niba ari ubwo bwa mbere bugeze hano, icyo tugusaba ni ukuba dutera inkunga. Icyo tugusaba ni ukuba wakanda kuri buto ya subscribe byonyine kugira ngo nawe ube wagira uruhare kuri filime yacu My Daughter. Icyo tugusaba ni uko watanga ibitekerezo, ukatubwira nawe ukuntu wakiriye iyi episode y'uyu munsi ya filime yacu My Daughter. Murabizi ko ngo tuvugana na Isabella byamaze kuba byamurangirana. Isabella murabizi ko buri kimwe cyose yaharaniye byamaze kuba byaba umuyonga. Situation yamaze kuba yajyamo yamubereye mbi cyane cyane ku rwego rwo hejuru. Isabella buri kimwe cyose yatekereza nk'ibigiye kuba byagenda neza, ahubwo byakomeje kuba byamucanga ku rwego rwo hejuru. Ese urabona Muranga gukomeza kuba muri ubu buzima bwose adafite umwana, adafite umugore we, uratekereza azabushobora? Ese wishyize mu mwanya wa Nkuranga, wowe wakora iki? Wisanze muri situation Nkuranga arimo kano kanya, ari wowe wakora iki? Nkuranga akomeje kuba yahura n'ibizazane bikomeye cyane. Nkuranga akomeje kuba yahura n'ibibazo bikomeye by'urugo. Ese utekereza ko Isabella noneho, ko turabizi ko n'ubundi urubanza tukirukomeza, turabizi ko urukiko rugifata imyanzuro ku byaha byose Isabella yarezwe, turabizi ko Isabella agikatirwa, ese wowe ukurikirana filime yacu My Daughter, utekereza ko Isabella barazamukatira imyaka ingahe? Ibitekerezo ni ibyawe. Utekereza ko Isabella buno buzima bwose amaze kuba yishiramo, imyaka bazamutera ari ingahe? Ese weho ukunda Isabella, cyangwa se wowe waba wanga Isabella, ukamukundira uburyo azi kwactinga, ukamukundira uburyo akazi kose akagezemo agakora neza, reka twimagine kumwanga. Ese wowe wanga Isabella, ni cye cyifuzo wamugirira? Ni ikihe cyifuzo watanga ku buryo Isabella ku myaka wowe wifuza ko bazamukatira? Mwese turabizi uburyo yazengereje Vumilia byatanje. Twese turabizi uburyo Isabella yafashemo Vumilia kuva ku itangiriro kugeza uyu munsi. Ni ikihe gihano wasabira Isabella cyo bamunyuzamo? Isabella ubona buno buzima kugira ngo abucike biraza kuba byagendutse? Isabella turabizi ko n'ubundi byanga byakunda umwana bamaze kuba bamuha nyina ngamurere. Isabella ibibazo byose yagiye ateza umunsi ku munsi mu rugo rwa Nkuranga byakomeje kuba byafata urwego rukomeye cyane, bageze n'aho baka noneho Nkuranga umwana. Vumilia ubu ngubu tuvugana niwe urimo kumurera. Yo Nkuranga wakomeje kuba yahorana ibizazane bikomeye cyane. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ibyago bigwira abagabo, kandi bakavuga ngo abandi baba baseka abandi barira. Isi niko imeze. Vumilia ubu ngubu tuvugana afite ibyishimo byamurenze kubera ko yasubijwe umwana we, ariko Isabella yabuze byose nk'ingata imennye. Isabella byose byose yamaze kuba yabibura. Nkuranga nawe ari aho ngaho, yamaze kuba yabura byose byose, umugore n'umwana. Ese uratekereza ko iyo noneho tuvugana Nkuranga atababaje? Nkuranga agahinda kenda kuba kamunangura. Nkuranga none ibibazo byose byakomeje kuba byamuzira. Ubu ngubu tuvugana Nkuranga situation amaze kuba yajyamo ni mbi cyane. Nkuranga ubu ngubu tuvugana ari kurira yo kwareka. Kubera ko buri kimwe cyose yatekereza kigiye kuba cyagenda neza, ahubwo bimaze kuba byagenda nabi ku rwego rwo hejuru. Ese arakora iki? Guys, wowe wageze hano kuri iyi channel ukaba wakurikiranye kino kiganiro, tukaba tugeze umunota turi kumwe muri iyi behind the scenes, turagusaba kugira ngo ube watanga inkunga yawe, ube wadutera inkunga yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe, kugira ngo tujyane mu biganiro byose bya filime yacu My Daughter, cyangwa tujyane mu biganiro byose bari gutera biba gukurikirana kuri iyi channel wagezeho. Ngewe bari kumva hano kuri mikoro, ngewe bagezagaho zino behind the scenes hano kuri iyi channel, nitwa Niyonsenga Venke, kandi rikongera duhure ku kindi kiganiro cyaza kuba cyakurikirana kuri filime yacu My Daughter. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano.